Igitondo cyiza nanone kuri mwe mwese abakunzi ba televiziyo Rwanda. Ibihe byiza kuri mwe mwese aho muherereye hirya no hino. RwandaTV kikofite azagaruka ukundi kuko uyu munsi ni tariki ya 31 ukwezi kwa 7 umwaka wa 2021 bivuze ngo tuzagaruka twinjira mu kwezi gushya ukwezi kwa 8. Ni gitondo cyiza ndi kumwe na Kaishema Thierry. Ni kickoff ntekereza ko yakagombye kubi ya nyuma muri season izaguma mu rugo kubera ko turi muri season ya gatatu yaguma mu rugo hari impamvu nyinshi zatuma tuzongera kandi ndi guma mu rugo icyo dusabwa ni kubahiriza ibyo dusabwa muri bya bintu byose byabyenze muri za mapros umuhondo ya ni namakuru meza by the way kuko ku munsi wejo ku itariki ya mbere arava mu rugo bazo ku umuntu agiye kurya umuganura ari muri guma mu rugo cyabye ari kuba hari ikibazo gikomeye gusa nabonye kurya umuganura kuri inshuro buri muntu n'umuryango umuganura abantu bazaganurira mu nzu kandi buruka basohoka mu nzu ukabareba kwirembo niba mutanye nayo ku nameze ariko n'umusore kajya no guhaha ibigori kawamanika mu kuvuga ati umuganura mwiza Nuwa gatandatu nkuko mwabonye biciye ku mbuga nkoranyambaga za Arabie muri studio uyu munsi dufite umugisha kuba turi kumwe uyu munsi titre ni nyinshi turi kumwe n'umutoza w'ikipe y'igihugu abakinnyi bari munsi y'imyaka 20 ababangavu turi kumwe kandi na directeur technique mu ishuri rya Paris Saint-Germain ryatangiye gukorera mu Rwanda mu majyepfo Rwanda mu karere ka Huye nyina w'umuntu grâce tuguhaye kaze urakoze cyane Rusi matitre ni me. Na matitre angana n'ibikombe. Kwa ibya bikombe byo nta. Ibikombe byo ni byinshi. Ikibazo aho yavuye wajyangwe yasize kinzu urugi rw'ibikombe. Ubira yarafite umuganga. Tugwaye ikaze mu kiganiro. Urakoze cyane. Amakuru y'iminsi. Turashima Imana keretse wenda ikibazo cyaguma mu rugo ariko nta nubwo cyabaye ikibazo cyabaye igihe cyo kujyanga abantu bitekerezo barebe n'icyo bakora kugirango turebe ko tutazongera kwisubiramo ino guma mu rugo umeze neza urasa neza ibiro ndabona aho duherukanira byarahurudutse no hasi niba nibuka twaherukanaga umwaka ushize ubwo twakoraga ikiganiro cya ku munsi w'abagore ariko ubu ngubu ibiro byataka hamaze gutakara nka bingahe ariko buriya nta muntu uba muri sport usaza ibiro byo byatakaye ni byinshi kandi wa mugani nta n'impamvu yo kugira ngo dusaze imyaka isigari imibare imyaka yo imanuka buri munsi aho kugira ngo izamuke ibyo biro ni byiza cyane hanyuma kandi rero nkuko Kaishema yavugaga ko uraza kuba ari wa gatandatu udasanzwe kuko ni wa gatandatu tuvuye muri sezo ya gatatu yaguma mu rugo natwe yakagombye kuba wa gatandatu usoza kwezi kwa 7 kudasanzwe niyo mpamvu twifashishije ikoranabuhanga turi kumwe n'umujyanama mu by'amategeko mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa akaba ari n'umuvugizi wungirije n'undi mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa ni Jire Karangwa turakuramukije tuguhaye ikaze muri RwandaTV kickoff ndabaramukije nanjye rigoga titi ndetse na coach glass umenya guma mu rugo ari gufashe neza Asko wazanye matama nibanwaga igikoma cy'umwana Aya muze kureba niba atari ikoranabuhanga ryanyu Hanyuma kandi nundi twifashishije ikoranabuhanga turi kumwe n'umukinnyi mpuzamahanga w'umunyarwanda akaba ari umukinnyi kipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ndetse na ekipe ni FC Denze araza kumfasha ni Djihad Bizimana tuguhaye ikaze muri RwandaTV kickoff Aya murakoze cyane ikipe yawe nyivuze neza tumeze neza nta kibazo urashima Pronunciation ikozi ni kuko harimo abbreviation harimo ka hatangira ka gairo kadenze muvuga gute wenda KMS kadenze denze bivuze neza tuvuga denze gusa tuvuga denze gusa Djihadi umeze neza yari ameze neza nta kibazo ndashimana
Reka nguhe umwanya muto kuko wowe turaza kurekura gato tuze kwinjirana mu gice cya kabiri cya RTV Kickoff. Muri studio turi kumwe n'umutoza w'ikipe y'igihugu y'abakinnyi bari munsi y'imyaka 20, akaba ari na directeur technique mu ishuri ry'umupira w'amaguru rya Paris Saint-Germain, nyina w'umuntu Grace. Hanyuma kandi twifashishije ikoranabuhanga turi kumwe na Jules Karangwa, muramenyeranye cyane, yahoze ari umunyamakuru mwarahuraga kenshi. Uyu munsi ni umujyanama mu by'amategeko mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa, ndetse akaba ari n'umuvugizi wungirije mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa. Nyine ngiye nguhaye umwanya muto kugira ngo nimba hari ikintu babwira, nimba hari icyo baganiriza, umwanya ni uwawe, ubundi dukomeze na RTV Kickoff. Murakoze. Nabanza kuri je, ndumva duherukana haciyemo igihe kinini, twari turi mu kiganiro na Elisabeth, sinzi niba byibuka. Nyuma yaho ntabwo twongeye guhura, nishimiye kongera guhura nawe tukavugana. Umutoza we ntabwo usanzwe tuziranye, ariko usanzwe muzi n'umuntu w'umunyabigwi wagiye watoje RS Kigali y'abakobwa, agatwarana nayo ibikombe byinshi, ndabyibuka. Nawe ndamushuje, nshimiye kuba ndi kumwe nawe mu kiganiro cy'uyu munsi. Murakoze. Nta kibazo cy'amatsiko waba waragiraga kuryo uvuga ngo uti nk'umunsi nzahura nawe nshobora kuzamubaza? Nta kidasanzwe, usibye ko nk'uko wabikuze mu minsi ishize yabaye directeur technique wa Paris Saint-Germain, bo ikintu namubaza gito ni kumubaza ese ni gute iyo academy ikora, kuko njye nagize amatsiko yo kumenya ese bakora gute, bimeze bite muri rusange, usibye kubibona mu binyamakuru na yandi makuru nigeze mbimenya. Ja, navuga ko ni byiza cyane ubwo Grace, navuga ko Djihad natwinjije mu kiganiro, gusa na Grace wenda kuko mu kanya koko yabivuze Djihad arasa nkaho tuza ko mu kanya agiye gatoya, ariko mbere yaho yuko agenda kuraza kwakurikira ikiganiro, Grace nawe ntabwo wabona. Nasubize, abanza dusubirize Djihad. Ntabwo ugiye nashaka adasubiza Djihad kuko icyo kibazo cya Meti utangiye ikiganiro, ahubwo nagira ubutumwa Djihad. Murakoze cyane Djihad, nanjye ndagusuhuje, njye ndakuzi cyane kuko umukinnyi mwiza, umutoza uwo ari we wese, yaba mutoza yaba atamutoza aramukunda, kandi Djihad ni umukinnyi mwiza, ngira ngo Abanyarwanda bose barabizi, ndetse ni nayo mpamvu uyu munsi wa none ari umuprofesiyoneli. Ku kibazo rero warumbajije cya Academy, byasaba ibisobanuro birebire ugasanga ikiganiro tukirangije. Ndi gusubiza ikibazo cya Djihad, ariko icyo nakubwira cyo Academy ya Paris Saint-Germain na Academy izakorera mu karere ka Huye, na Academy izahuza abana bajya kuri 200, ikazaba irimo amakategori atandukanye uhereye ku myaka 6 kugeza ku myaka 14. Abana rero ntago bazaba bari mu kigo kimwe cyangwa mu ishuri ryigisha umupira nk'uko abantu benshi bagiye babibaza, ahubwo abana bazaguma ku bigo twagiye tubaselekisiyona tubakuramo, ku buryo na ubundi mu gukora gahunda nziza izajya ihura n'ibyo, ihura n'igihe abanyeshuri bavuye ku ishuri, hanyuma bagahita baza kwitoza guhera ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu. Arakoze cyane Grace, nyina w'umuntu ntekereza ku kibazo wari ufite urasa n'usubijwe cyane ko nundi turaza kubigarukaho muri iki kiganiro. Urakoze cyane Djihad, turaza kubana nawe mu gice cyacu cya kabiri cya RTV Kickoff, by'umwihariko ubuzima bushya mu kibuga ndetse no hanze y'ikibuga. Djihad utwemerere tube tukurekuye twanzike n'ikiganiro, turaza kugaruka n'ubundi tubane nawe muri iki kiganiro. Nta kibazo, urakoze cyane. Kenshi reka duhite duhera mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda, Ferwafa, unyemerere wongere unyakirire Jules Karangwa. Jules, kugeza ku mbuga nkoranyambaga za Ferwafa zishya muri umupira w'amaguru mu Rwanda, twabonye ubutumwa bw'uko hari inama yabaye ku munsi w'ejo wahuje navuga ngo abanyamuryango ba Ferwafa. Hari byinshi navuga ko amadetaye menshi umuntu yavuga, twifuje kuganira neza kugira ngo Abanyarwanda bamenye, nubwo mu itangazo bigaragara ko hagitegerejwe niba navuga ngo ni
guhabwa umugisha y'ibyaganiriro ku munsi w'ejo na komite executive ariko muri rusange inama yabaye ku munsi w'ejo haganiriwe cyane cyane ko hari kivugwa itangira rya championa umubare w'abanyamahanga ibyo nimwe mu byagiye bivuga ruko cyane ku munsi w'ejo mu nama mwaganiriye baganiriye kuki Yego urakoze Titi inama yari inama nyunguranabitekerezo yahuje ubuyobozi bwa Ferwafa ndetse n'abanyamuryango ba Ferwafa mu byiciro byose bitandukanye babarizwamo abo mu cyiciro cya mbere cya kabiri mu bagabo ndetse no mu bagore no mu bindi byiciro mu zindi za association zigize Ferwafa yari inama rero yo kungurana ibitekerezo ubwo ubuyobozi bwa Ferwafa bwari bwabyifuje bwari bufite ibintu bibiri ku murongo w'ibyigwa ni ukubagezaho umushinga wo kuvugurura itegeko rirebana n'umubare w'abanyamahanga bemeye gukina mu marushanwa ategurwa na Ferwafa ndetse n'ibirebana n'ingengabihe y'amarushanwa ategurwa na Ferwafa muri uyu mwaka w'imikino 2021-2022 ahanini tugiye gutangira ariko hakiri imbogamizi z'uko hari amarushanwa ataraba muri uyu mwaka dushoje wa 2020-2021 kwari kungurana ibitekerezo mu by'ukuri ku cyakorwa komite nyobozi busanzwe ifite ububasha bwo kuba yahita inabifatira umwanzuro ariko mu buryo bw'imikorere myiza n'imikoranire n'abagenerwa bikorwa bakaba n'abafatanya bikorwa aribo makipe ni byiza ko wumva ibitekerezo byabo kuko arafed compte nibo babishyira mu bikorwa ni nabo bireba nibo bigiraho ingaruka mu buryo butaziguye ni inama rero yagenze neza cyane umuntu yatangira ashimira mu by'ukuri buri wese wayitabiriye kuko yatanzwemo ibitekerezo binyuranye biza kunganira no kuzuza ibyari biri muri uwo mushinga twateguye nka Ferwafa urebana no kuvugurura umubare w'ibirebana n'umubare w'abanyamahanga ndetse n'ibirebana n'ingengabihe nk'uko wari ubivuze rero bizaganirwaho ntabwo ari ukuvuga ngo bizahita bihabwa umugisha ibyavuzwe byose bizahabwa umugisha na komite nyobozi nk'uko wari ubigarutseho ahubwo na komite nyobozi nayo nk'urwego rufata icyemezo cya nyuma kuri ibyo ngibyo ubu ngubu akazi igiye gukora ni ukubiganira kubijyaho impaka kubisesengura hanyuma hagafatwa umwanzuro wa nyuma ku gikwiye niyo mpamvu mwabonye mu itangazo twashyize hanze ko twirinze gushyiramo detaye zose z'ibyaganiriwe ibitekerezo twatanze ibitekerezo buri wese yatanze ibyatanzwe n'abanyamuryango gusa ibitekerezo byinshi byatanze byazaga biza kunganira no kuzuza mu gikwiye iyo gahunda yo kuba abanyamahanga bemewe cyangwa se abakinnyi b'abanyamahanga bemewe muri shampiyona n'umushinga wa Ferwafa itegura bakwiyongera kubera impamvu zagaragajwe n'ibindi binyuranye ibindi mu by'ukuri bwigiye komite nyobozi zaba yafashe imyanzuro ya nyuma nibwo twazatanga detaye zose ariko muri make nk'uko warubimbajije n'icyo ngicyo cyaganiriweho mu nama nyunguranabitekerezo yabaye ku munsi w'ejo hifashishijwe uburyo bw'ikoranabuhanga tukiri kuri shampiyona hari itariki wenda nk'uko wavuze nta detaye mu by'ukuri wenda turi buze natwe kugusaba kugira kuko bitaremezwa ariko bitabye icyiciro cya kabiri cyo ya narimbi kumujeho mu kanya gato ya urumva dufite ibintu bibiri bisa nk'ibiri kugongana urumva hari gutangira shampiyona y'icyiciro cya mbere twifuza ko yatangira nko mu kwezi kwa cumi ubwo ni ibyifuzo ariko nanone ku rundi ruhande hakaba hari icyiciro cya kabiri itaraba kandi urebye igihe twifuza gutangira n'igihe dusigaranye n'igihe gihari urumva ngira ngo ni igihe kitageze no ku mezi abiri ubwo rero niyo mpamvu mu by'ukuri n'umucyo w'inama yari igamije ko ari ugusaba abantu ibitekerezo kugira ngo tubagaragarize mu by'ukuri imbogamizi zihari zijyanye no gutegura irushanwa ry'icyiciro cya kabiri icyifuzo twese duhuriyeho ni uko shampiyona ikinwa y'icyiciro cya kabiri uburyo yakinwamo ni ibitekerezo byagiye bitangwa kubera ko twebwe nka Ferwafa n'ubundi inshingano zacu no gutegura amarushanwa akaba akagira gute ntabwo ari kuyavanaho ahubwo mu by'ukuri ashobora kuvaho kubera impamvu zijyanye na covid ndetse n'izindi mpamvu dukunda kwita ngo zigoye kwigobotora ubu rero mu by'ukuri status cyo cya kabiri ni uko nk'uko mubizi mbere y'uko ino nkubiri ya gatatu iza akafatwa n'amabwiriza tumazemo iminsi yaguma mu rugo n'ibindi mubizi neza ko tuza kutwiteguraga ko aya marushanwa yasubukurwa yaba shampiyona cyo cya kabiri mu bagabo ndetse na shampiyona y'abagore ariko bisa nk'ibi mu nkokora ni inkubiri ya gatatu ya covid birumvikana ko birasaba andi mabwiriza birasaba ibindi biganiro birasaba irindi sesengura kugeza kuri ubu ngubu rero ibitekerezo ejo byaratanzwe kandi byiza mu murongo byaganirwaga nko ku munsi w'ejo ikigiye gukorwa iryo sesengura ku ruhande rwa komite nyobozi ariko mu by'ukuri twifuzaga ko
hazabaho n'indi nama yihariye agati y'ubuyobozi bwa Ferwafa noneho naba barebwa n'irushanwa ry'icyiciro cya kabiri cyane cyane amakipe mu cyiciro cya kabiri kugira ngo mu by'ukuri habeho inama ya nyuma yo kungurana ibitekerezo ku cyakorwa no kugira ngo mu by'ukuri n'icyemezo cya nyuma kizafatwa cyaba icyo gukina cyaba n'ibindi bya byo byose kizaba ari icyemezo mu by'ukuri kitaje gitunguye abantu kitaje mu by'ukuri kije mu by'ukuri abantu bose bacyumvikanaho ubwo rero mu by'ukuri ni cyo ngicyo twifuza kandi ibitekerezo byatanzwe ku munsi w'ejo byose turabizirikana komite nyobozi igiye kwicara kuri sesengura inakore consultation ko murabizi neza ko kugira ngo iyo amarushanwa asubukurwe ubu ngubu ntibikiri mu bubasha bwacu gusa birasaba ko tunasabira uruhushya tunabisabira uburenganzira tubisabira uruhushya muri minisiteri ifite imikino mu nshingano byose rero nibyo biri kwigwaho gusa byose biragengwa n'icyifuzo cy'uko twifuza ko irushanwa rya twifuza ko bakina ibyo ni rwose icyo cyifuzo cyo tugisangiye na benshi kandi ni nazo nshingano zacu twifuza twese kubona ko amarushanwa akinwa akaba karangira nk'uko icyiciro cya mbere cyakinnye mwaka ushize otherwise ubwo ibindi umwanzuro wa nyuma kuri iyi ngingo n'icyemezo cya nyuma uzafatwa mu gihe cya vuba kandi gikwiye tubatangarize gusa imbogamizi zihari ni izo ngizo urumva iyo utekereza gutangiza sezo 2021-2022 hari indi rushanwa ritararangira muri sezo uvuyemo kandi nk'uko mubizi mbere yuko amarushanwa atangira habaho umuhango wo kwandikisha abakinnyi hifashishijwe bwa buryo bw'ikoranabuhanga tuzi bwa TMS, DTMS ndetse n'ibindi bya FIFA Connect. Icyo gihe rero cyo kwandikisha abakinnyi ikipe yose izitabira ibigomba kugira igihe nyine kingana n'ikiyindi. Urumva hari amakipe dufite 18 agomba gukina icyiciro cya mbere umwaka utaha, hari andi abiri yagombaga kuva mu cyiciro cya kabiri, urumva nayo akeneye kubanza agakina tukayamenya, noneho agahabwa cya gihe cyo kwandikisha abakinnyi kandi mu buryo bungana. Harimo izo mbogamizi rero zinyuranye zagiye ziganirwaho, zitangwaho ibitekerezo, zitangwaho umuronko, hanyuma ubwo ni ugutegereza mu by'ukuri ko habaho gufata icyemezo cya nyuma ku ruhande rwa komite nyobozi, mu gihe byaba na ngombwa tukaba twakongera tukaganira n'aba bantu barebwa n'iri rushanwa ry'icyiciro cya kabiri mu cyiciro cya kabiri kugira ngo hafatwe ibyemezo bya nyuma. Ndeka tugushimire cyane Jire Karangwa ku mwanya uduhaye n'ubusobanuro uduhaye kuri inama yabaye ku munsi w'ejo yahuje ubuyobozi bwa Ferwafa ndetse n'abanyamuryango bayo. Ndabashimiye nanjye Rigoga, bashimira n'ubufatanye dufatanya buri munsi kugira ngo amakuru agere ku Banyarwanda ajyanye n'iby'umupira w'amaguru. Izi ngingo tuganiriyeho birumvikana tuziganire mu buryo bw'incamake kuko ibyatanzwe byinshi ku munsi w'ejo ntabwo ari imyanzuro, yaba ari imyanzuro nari kuba nahaye ibarondoroye yose nayirondoye kuva ku ntangiriro kugeza ku musozo, ariko byari ibitekerezo byaba ari byinshi cyane abantu batanze kandi ibitekerezo nibyo bivamo imyanzuro. Ubwo rero mu by'ukuri mushonje muyishiwe iminsi iri imbere mu cyumweru kigiye kuza, ubwo imyanzuro tuzayibatangariza tuyishyira ahagaragara ijyanye n'ibyo by'abanyamahanga ndetse n'iby'amarushanwa nabyo. Ndatekereza ko mu gihe cya vuba tugomba kuba twamaze gufata icyemezo cya nyuma ku bijyanye na status y'amarushanwa cyane cyane icyiciro cya kabiri mu bagabo. Urakoze cyane, ugire umunsi mwiza. Murakoze cyane namwe, mugire umunsi mwiza na weekend nziza. Arakoze cyane. Uwo ni Jire Karangwa, akaba ari umuvugizi wungirije mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda, Ferwafa. Kashema, ni byinshi atuganirije ku byaganiriwe ku munsi w'ejo, natwe dutegereje umwanzuro uza kuvamo muri iki cyumweru tugiye gutangira nyuma y'aho excom izaba yicaye hagafatwa umwanzuro nyuma y'ibiganiro byabaga ku munsi w'ejo ku isaha y'isaa 7 n'iminota 30 za mu gitondo. Ubwo tuba twageze ku munsi w'ejo cyangwa se nushaka kubyite mu ijoro ry'uyu munsi, biterwa na buri muntu uko abyita. Imana Shimwe Emmanuel ni umukinnyi wakinaga ikipe ya APR Football Club, araza guhaguruka mu Rwanda yerekeze mu gihugu cya Morocco, aho agiye kwerekeza mu ikipe ya FAS Rabat. Akenshi genda hari genya mvuga ngo umuntu anyuze mu byiciro byose isi yaramukaranze kugira ngo aryohe, kuko urebye mangu wenda ahantu yaciye guca muri Lyon Sport bakajya mu ikipe ya APR, nyuma ya APR akajya no mu ikipe y'igihugu. Ntekereza ko hano muri football yacu hano mu Rwanda cyane cyane mu bagabo, iyo ibyo bice bitatu byombi bigezemo ibihe byiza, ntekereza ko ugeze igihe cyo kwatanga umusaruro. Ntekereza ko n'umwe mu basohotse igihe niba nibuka neza yigeze kugerageza kujya hanze, ntibyakunda nabyuka ku gihe cy'abayiranze ubwo bajyaga niba nibuka neza muri Slovakia
niba nibuka neza ntibyakunda kujya mu ikipe nka Fas Rabat ikipe ikina Botola Pro ni championnat mu gihugu cya Maroc ni ikipe umuntu abategereje kuza kugaragara kuri scene nyafurika ntekeza ko igihe ni ikibuga ategereje ko mu kanya ahubwo bwagaza guhaguruka ubwo gisigaye no kuza kureba ntago ari we wa mbere ubuze kuba yagiye muri championnat yo muri Maroc yo mu Nyarwanda kuko urabizi ko Emery Bayisenge yakiyeyo nubwo navuga ngo ntago yagize ibihe byiza ugiranyije ubwo gisigaye no kureba kuko ubundi bavuga ko umuntu yageze muri Maroc buryo abagi ari hafi y'Iburayi ya abari hafi y'Iburayi biteganyijwe ko aza gushyira umukono ku masezerano y'imyaka itatu wenda yanadufasha Constantin director wacu kugira ngo turebe iyi equipe yo mu byukuri ni equipe yambara imyambaro irimo umweru wiganje ndetse nibara ry'umutuku hanyuma kandi iyo bari hanze yo mu rugo ni equipe yambara imyenda yiganjemo ibara ry'ubururu hakaba arimo nibara ry'umuhondo ni equipe mu byukuri kaishema y'ubukombe yahitana dufasha tukajya ku mateka y'ikipe ya Fas Rabat kuko ni ikipe imaze igihe ishinzwe ni ikipe yashinzwe mu mwaka w'1946 hari ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa kane imaze imyaka 75 ishinzwe hanyuma kandi ni ikipe ikina nyine Botola Pro ni championnat yo mu gihugu cya Maroc mu cyiciro cya mbere ni ikipe yatwaye igikombe cya championnat kimwe hanyuma kandi ni ikipe ifite ibikombe bya Ditrone bitandatu ikaba inafite igikombe cha confederation cha igikombe cya 2010 navuga ko mu byukuri giye kureba imiterere demi finale byiri 2013 na 2017 ngiye nakubwiraga ko mu byukuri nizi nawe mwaka muri championnat yiwabo bakaba barasoje ari abakane urumva ko mu byukuri yibutse amakipe ari hariya kumva ko ikipe yasoje ku mwanya wa kane navuga ko kuri mangwende ni ikipe nziza yarimwe nemwe navuga ko buryo ushobora kujya gukina iburayi muri bira byiciro cyase bya bihugu byo ku ruhande cyane time ibyo bigwe navuga ngo bitanu tukunze kugorokaho cyangwa se bitandatu ariko buryo giye mu ino championnat nk'iya Misiri ukabukina muri amakipe yo hejuru ya Misiri ugakikaba urimo Maroc uri mu makipe meza mu byukuri navuga ko burya ubufite stati nk'imwe mu kino iburayi ubufite stati nziza ni ekipe nabonye ifite complex ya ku bikorwa remezo ni ikipe ihagije niyo ekipe rero Imana Shimwe Emmanuel aka Mangwende agiye kwerekezamo avuye mu ikipe ya APR Football Club ahagomba guhita ashyira umukono ku masezerano kuko we ntabwo agiye mu igeragezwa reka tugaruke rero muri studio tugaruke ku mutumirwa wacu w'uyu munsi ni nyina w'umuntu Grace akaba ari umutoza aherutse guhabwa inshingano zo gutoza ikipe y'igihugu y'u Rwanda y'abakinnyi babangavu bari munsi y'imyaka 20 hanyuma kandi mu minsi yashize nibwo yahawe inshingano zo kuba directeur technique wa w'ishuri ry'umupira maguru rya Paris Saint-Germain Academy igiye gukorera mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Huye ejo dutegura ikiganiro na Kayishema twaravuze ariko Grace buriya turaza guhera muri PSG turaza guhera muri under 20 cyangwa ngo kugira ngo twinjire neza mu kiganiro cyacu turaza kureba nyina w'umuntu Grace waciye mu bihe bigoye uyu munsi akaba yongeye kugaruka mu bihebye ibi bintu bivuze iki bije gute kuko mu byukuri urebye navuga ngo ni 6 kuko mu byukuri umuntu azamuka bari 6 ni success ije kurikirana nyuma y'ibihe bigoye nyuma y'ibihe by'umwijima waciyemo byatumye tunakubura muri kariyeri y'umupira w'amaguru wahora gutubwira buri munsi ubuzima bwanjye numva ari ugutoza ari nabyo muni muri sport bavuga ko iyo umuntu yagize ibihe byiza akagira ibiba kongera gasubira mu byiza umuntu afite imbaraga zirenze urugero ugafite imbaraga abafite umutima wo kwihangana yaraguhaguruka cyane yaraguhaguruka ndetse hari ukuntu umuntu muntaguruka kana kandagira muri ruhande nibyo Kayishema na Rusi ntago navuga ngo byari bihe byoroshye ku muntu wari we wese byageraho ariko nkuko wari umaze kubivuga Kayishema mu buzima bwanjye sinjya ncika intege sinjya ncika intege igihe cyose numva ko ibimbayeho nta ruhare nabigizemo ntago njya ncika intege so rero ibyambayeho
byambayeho narabyiteguye mbizi byose gahunda yabyo uko yari ipanze kose nari nyizi niyo mpamvu nabashije kubyakira kindi cyamfashije buriya kugira ngo mbashe kubaho neza muri biriya bihe simbihe umwanya nuko nari ntwite mfite inda y'amezi agera kuri ane so nsanga rero kugira ngo njye gukorera umwana wanjye uri mu nda ibibazo atagizemo uruhare nsanga ari ikibazo gikomeye so njyewe icyo nakoze rero naravuze ngo ibi nta kintu nshobora kubikoraho na kimwe reka mbyirengagize ariko si nicyo gusa kubera yuko mu buzima bwanjye nkunda kwiha intego kandi intego itari ya hafi intego y'igihe kirekire so ngira ngo kuva natangira kwinjira mu bintu reka mpere nyitangira gusifura ngere no mu butoza nyitangira gusifura nagiye gusifura umupira w'amaguru murabizi ko ari jye wabaye wa mbere mu bako mu gitsina gore nagiyemo ngira ngo nerekane ko natwe abagore dushoboye dushobora gukora ya myuga abantu bavuga ko ari imyuga y'abagabo ari imyuga abagore batabasha maze kubona yuko abagore bamaze kubyumva nibwo nagiye gutoza mu gutoza kwanjye rero nihaye intego navuga ngo ni intego z'igihe kirekire ibyambayeho rero byaje ntarazigera hizo ntego iyo intego rero zari zo kugira ngo nk'umutoza w'umugore nzagira ikintu nkora gikomeye muri football feminine hanyuma n'isi yose ibe yakwibaza kuri icyo kintu so icya mbere numvaga ko mfatanyije n'abanyarwanda mfatanyije n'inzego zibishinzwe ngomba kuzarwana kuzageza ikipe y'igihugu y'abagore hari ahantu nyigejeje nka batara roko nkumva yuko donc ntageze ahantu haba mu gikombe mu mikino ya nyuma y'igikombe cy'Afrika cyangwa se hari ahandi hantu nyigejeje ku buryo n'umunyarwanda utaravuka azaza akamenya ko grace hari ahantu yagejeje ikipe y'igihugu ikindi numvaga nifuza nanone kuza nyuma yo kuzamura urwego rwa football feminine numvaga nshaka no kuzaba umutoza mu makipe y'abagabo buriya nuko corona yaje namaze kwandika amabaruwa yo gusaba stage professionnel muri ekipe za mbere z'abagabo hano mu gihugu cy'u Rwanda kugira ngo ngeyo nkore iyo stage y'amezi atandatu ndebe management y'ikipe z'abagabo uko ikora uko imeze hanyuma noneho njye mu bantu b'igitsina gore bashaka gutoza mu ikipe z'abagabo kuko numva nifitiye icyizere narakinye nize sporo noneho nongeyeho n'akandi kantu keza numva sete natukumutoza kuko ubu muri ibyo bihe nta mutambonaga nagiye kwiga nkora masters muri project management so iyo uri umutoza rero ukabuzi no kumanaginga gutoza ni proje ukaba ufite n'ubumenyi bwo kumanaginga iyo proje yawe kuko ubufite ubushobozi bwo kureba ngo ndashaka iki ndakigeraho gute imbogamizi n'izihe so rero navuga ngo aya ni amahirwe akomeye narwaniye nkanga kugwa kugira ngo nzabashe gukomeza intego nihaye mu buzima bikaba ari nabyo bitandukanye umutoza na manager ari mpamvu hano mu Rwanda ntekereza kugeza mu Rwanda nta manager tugira abatoza bivuze ko n'abantu baza agasanga hari umushinga bakawukurikiza mu gihe cyo manager we araza ahubwo agakora umushinga abandi bakawukurikira nibyo usohoka muri ibyo bihe za sixe twavugaga zije zikurikirana ku ikubitiro haza ishuri ry'umupira w'amaguru rya Paris Saint-Germain habaho kudepoza uyu munsi uri directeur technique muri iryo shuri hahise kubitaho noneho umutoza wa under 20 babangavu umenya za ntego za utangiye kuzigeraho navuga ngo mbashije kujya kuzisubukura ndazisubukuye aho na aho mwamburiye ngejeje niho ngiye gusubukurira kandi noneho nje ndi grace ufite imbaraga zirenze za zindi mwari munziho nje ndi grace wamaze kwitegura abantu benshi bamaze kumva bangize umuto directeur technique wa PSG barambwiye ngo ako kazi uzakabasha grace icyo mbasubiza ndabasubiza ngo
Paris Saint-Germain staff bangiriye icyizere, Ferwafa ingirira icyizere, ministeri ingirira icyizere, ni gute ngewe nta n'Imana ingirira icyizere, ni gute ngewe nta kugirira icyizere cyo kuba nabikora, nkajya nongera nkababaza ngo ariko se kujya bishoboke ni iki. Nkababwira nti rero ubushobozi ndabufite kandi nta nubwo ndi wa mudamu witinya, ndi umudamu wamaze kumenya yuko abagore natwe dushoboye. Yego. Ese wa mugani si challenge ibi bintu kubihuza n'umuryango? Ntago byoroshye. Uko tumenyera ko abagabo bajya muri izi nshingano akabana agenda akamara n'umwaka adahari. Cyangwa se bivuge neza biroroshye yuko wenda akenshi abagabo umugabo ashobora kugenda akajya niho navuga ngo gupagasa agasiga urugo umugore rwose ibintu byose bikaba perfect, mu gihe cy'akenshi bavuga ko umugore ashobora kugenda aza agasanga ibintu byarangiritse. Yewe muri salo byageze mu gikoni. So bivuze ngo kuko niba kugeza utuba ko direction yawe iraza kuba irihuye se grace ari muka kuko urumva nizo cyangwa ngo urava muri direction abakoze urugendo na under 20 bajya muri competition cyangwa bari muri local najya ngo mbabwire yuko ibintu byose birashoboka iyo wihaye umurongo wo kugenderaho. Buriya njya nkunda kubwira abantu ngo abantu dukunda dushaka gukira ariko tutabashije gukora, kuko kenshi na kenshi abantu dushaka gukora guhera mu gitondo saa moya wenda kugeza saa kumi tuvuye mu kazi. Iyo ubaza ayo masaha usanga ari amasaha nk'arindwi, kandi mu by'ukuri umunsi ugizwe n'amasaha 24. Iyo ufashe amasaha 24 ugakuramo arindwi wakoze, ubona amasaha 17 yapfuye ubusa. So njyewe rero ibyo namaze uwo murongo namaze kurenga, njye nshaka kuruhuka arindwi nkakora 17. Niyo mpamvu rero ibintu byanjye kenshi na kenshi saa 11 n'igice mfata telefoni nkashyira ku murongo buri kimwe cyose nkagiha gahunda. Niyo mpamvu ibyo bikombe muri Salomo ntago muzabisangayo, abana, management y'urugo ndayikora neza, kandi nkabona nta n'ikintu bitwaye kuko wa mugani ubu n'umugabo yagiye guhaha. N'umugabo nawe yagiye guhaha, nanjye ngomba kujya guhaha. Nta n'ikintu kivuga yuko abagore ari twebwe tugomba kuguma mu rugo, kuko burya abana cyangwa se urugo ntabwo ari urw'umugore, ni urw'abantu babiri. So niba umugabo ashobora kuvunika akajya guhaha, nanjye ngomba guca ahandi nkajya guhaha, ariko tukagira icyo twumvikanaho uburyo tugomba kumanaginga urugo rwacu ku buryo narwo rubasha kutibagirana mu byo muri gahunda zacu. Under 20 buriya si ku nshuro ya mbere tugiye kugira ikipe y'igihugu abakinnyi bari munsi y'imyaka 20 y'abakobwa. Yigeze gushaka kubaho ariko ntago yabashije kwitabira. Hagaru ntago wari urimo ntitabiriye nyine. Ntago yitabiriye. Abona nawe dukurikira bazi ko turi abantu bakuru cyane. Under 20 baguhaye inshingano zo kuza kwitoza, ndetse urugendo rwa mbere rwari guhura na Sudani yamaze kwikura mu marushanwa, urugendo rwa kabiri muraza kurukomeza, ni mu nzira ijya mu kino nyuma y'igikombe cy'isi, niyo tike muri gushaka. Barayiguhaye ariko mu by'ukuri dusubije amaso inyuma, abagore yaba ari n'abakuru babo meme, niyo twareka under 20 n'abakuru babo hashize igihe kinini badaheruka mu kibuga kubera ibi bihe turimo bigoye bya COVID-19. Aba bakinnyi baraza kuboneka, baraza gutegurwa ryari mu by'ukuri nyuma y'uko wahize inshingano wa makuru hari n'ayahe? Ariko ru uzi ko population y'abanyarwanda 56% ari abagore. Ubwo se ni gute naburamo abakinnyi 18 bo gushyira kuri Fedo match bakajya gukina? Bakaba biteguye Ethiopia. Navuga ko iki kibazo noneho. Icyo ni uko mu by'ukuri nk'uko nanjye ndabyemera pe, kuko bambwe ni miliyoni 10 ntabwo waburamo abakinnyi. Ariko se abakinnyi koko, kuko ubu tugiye kuri football ya haut niveau. Aha handi nyine mugiye gukina, ugiye gushaka itike yo kujya mu gikombe cy'isi, naho handi hantu hakomeye. Ese koko uwo mwana ariteguye? Icyo ni ikibazo gitandukanye n'icyo Rusi yari yambajije. Ese ikipe tugiye kujyana iriteguye? Icyo nicyo kibazo wenda ngiye kugerageza gusubiza, kandi nkeka ko buri munyarwanda wese yibaza ku
kuko mbivuze kubera ko abantu benshi barabimbaza ngira ngo nkigera muri studio na Kayishema yakimbaje mu bwa ko ndi umusubirize nibazaga ko mu minsi yashize byabayeho ndabyuka kwa Kayiranga Baptiste nubwo yahawe ikipe y'abato ahamagara ababyeyi bose ubwo wenda nituza gusohoza bivuze kwitangira itangazo ubwo gute umuntu uzi umwana wo ziko ashaka gukora ku mupira ukigira imbere ase Jewe ntagari uko nguko bimeze kubera ko nubwo ekipe ya Sudan yavuyemo ariko yavuyemo twari tugiye twabonye ko banditse namenye nabonye ibaruwa yabo buri buke tukajya muri lokale kwitegura uwo mukino urumva rero already twari twaramaze gukora selection y'abakinnyi ne namaze kubona abakinnyi bagera kuri 42 wambaza uti wabakuye he nagerageje gukontakta amakipe yose yabayo muri premier division yabayo muri deuxième division cyane ko no mu gihe mutambonaga ntago byambuzaga kwicara muri public ndeba umupira kuko buriya niba hari ikintu nkunda football féminine numva ko is my legacy n'umurage wanje kubera ko hari contribution nashyizemo kandi nifuza kuzakomeza gushyiramo niyo mpamvu n'ubundi niyo ntabaga ndi mu gutoza ariko nabaga ndi kubivuga ndi kureba uko abana bakina rero nagerageje gukontakta abo batoza bose ndetse nawo mu masantre hari aho ugera ugasanga umwana arakina neza ukaba wafata kontakteze muri aho hantu hose nagiye rero na kontakse nabashije kubonamo abakinnyi 42 ku bufatanye bwiza na Ferwafa na ministeri abo bana twabonye ibaruwa tugomba guhita tujya muri lokale hanyuma tukimara kubona ibaruwa lokale ntago twa tukiyigiyemo ariko nubwo tugiye kwitegura umukino wa Ethiopia ubugiye gukurikiraho nuko dufata abo bakinnyi 42 ariko nzongeramo n'abandi babe 45 hanyuma umwiherero wa mbere tuzakora nasabye niwo kugira ngo noneho ntoranye ekipi igomba kujya muri lokale muziko lokale ntago ijyamo abakinnyi 45 n'abangahe lokale ya mbere umwiherero wa mbere ni ukureba ngo n'abakinnyi bangahe tuzinjirana muri lokale yo kwitegura umukino wa Ethiopia nibyo ubwo n'abakinnyi dutegereje ko baza kwinjira mu mwiherero wa mugani n'ikintu kiza ku Rwanda rwa Ferwafa kuko kera kabaye urabona ko inzego zose abakinnyi batangiye gutegura bahereye mu bakinnyi bakiri bato nubwo kubera COVID-19 byanarangiye nyine u Rwanda rutitabiriye Sekafa y'abakinnyi bari munsi y'imyaka 23 ariko nabo bari binjiye muri camp ndetse habaho staff nyimara kubona staff technique hari ikintu nese nibaza kuki grace akensha akunda gukorana n'abantu bamwe muri bo aba yaratoje in fact uzi parkuru yabo kuko bamwe muri bo banaciye mu biganza byawe nabonyemo Theogeni uyu munsi muri Paris Saint-Germain uri kumwe n'umwe mu bahoza ari abakinnyi hanyuma kandi nabonyemo umutoza Console numwe mu batoza gye nkunda beza bagira n'ishyaka ariko batajye bagira amahirwe yo kwibona muri staff technique z'amavubi kubera iki reka mpere kuri console n'ubundi igihe mperuka kuba ndi umutoza w'ikipe y'igihugu nkuru console ne namuzanye biri mu ntego zanjye kuko ndabyibuka nkitangira gutoza nkiri umujeni wa umwana ukifite ibitekerezo by'abana nakinaga ariko nyina mvuga ngo kuki grace ari we waba ari ugaragara nk'umutoza ukomeye mu gihugu ese contribution yanjye ni iyihe yo kuba haboneka n'abandi bameze nka grace abandi bagore abandi bakobwa bameze nka grace so njyewe rero nkiri no muri AS Kigali ngira ngo wenda abakinnyi nibo bantangiye atemwanyaje najyaga ngira umwanya wo kufata aba bakinnyi basa n'abatangiye gukura bari abateojeni nkavuga ngo uyu mukinnyi ndabona asa n'ushaka kuva muri kariyeri yo gukina ese ndamuteganyiriza iki mu gihe kiri imbere naho rero buri ateojeni natangiye mu motiva kugira ngo abe umutoza ikindi kuba turi kumwe muri ekipe nasiyonali ni ibihe byiza byo kuba namufasha nawe ejo n'ejo bundi grace yananiwe akaba nawe yaza akaba umutoza w'ikipe y'igihugu y'abagore kuko
buriya iyo bafashe ekipe y'igihugu y'abagore bakayiha umugabo biba bigaragaje ikintu kitari cyiza ku ruhando mpuzamahanga kubera ko FIFA ahanini isaba yuko amakipe y'abagore abamo staffu z'abagore nkanjye rero muri ambition zanjye harimo yuko ngomba kugira contribution ntanga nkakaboneka abandi batoza rero kuba nshobora gufata console nkafata Theogene buriya ari mu batoza nabonaga ko bazavamo abatoza beza nativumbura ngo abishyire ku ruhande console nawe ni umutoza umaze igiye muri championnat kandi wakoze amahugurwa agiye atandukanye nawe ni occasion nziza yo kutangira kumutegura nawe akaba yazansimbura wenda mu gihe kizaza ndabyibuka nigeze gukora umushinga witwaga train 100 women coaches objective yari yo intego yange yari yo kuba nibura mu myaka runaka naba mvuga ngo mu Rwanda harabatoza nibura bagera ku ijana grace yagize mu ruhare kugira ngo bagere kuri niveau runaka nibura n'igihugu turavuga ngo igihugu cyatubyaye ariko buri umubyeyi igihe cyose ashimishwa nuko umwana we hari icyo yimariye nawe akagira icyo amumarira nange rero numva nk'igihugu cy'u Rwanda cyambyaye ntuyemo cyandeze nange hari contribution numva muri ngewe numva ngifitiye umwenda igihugu cyanjye nkurikije ibyo mba numva ngomba kugikorera uyu munsi ugarutse mu kibuga ndetse intego ufite urumva ni nyinshi aho uvuga ko warugeze nanu uvuga uti none ndashaka nange kuba none umugore wa mbere mu Rwanda utoje ikipe y'abagabo uri mu nshingano nibyo muri Academy Paris Saint-Germain ufite inshingano z'ikipe y'abakinnyi bari munsi y'imyaka 20 babangavu intumbero ubu ngubu nizi buriya ndi muri position nziza cyane muri PSG Academy navuga mu byiciro bigera kuri bibiri icyiciro cya mbere ndavuga ku rwego rw'abagore tugiye gutangirana n'abana bafite imyaka 6 muri academy kugeza ku myaka 14 ese muzatangira ryari wa mugana koko n'undi bigoye launch iteganyijwe ku mu kwezi kwa 9 ubu turi mu kurangiza amaselection kandi abana barabonetse so muri uko muri iri academy rero niho mbona ko imana yanyoriyanse kugira ngo nzabashe kujya ku ntego zanjye mbona ariho ngomba ngiye gukora cyane birenze iby'abantu batekereza kuko mfite inzira nziza buri umupira uva mu bana bakiri batoye ngira ngo urebye nk'abana nari mfite muri AS Kigali ubu ngubu nibo bari kuri top buriya abana batoya nibo batanga umupira so rero banshyize kuri pipiniere ngiye kuyicaraho nyuhire ibishoboka byose kugira ngo bazazamuke bavemo imbuto nziza aho ni ku rwego rw'abakobwa ya ntumbero naho zaraga nibaza mu byo nibazaga navugaga ngari kose ndifuza kujya gukina ku rwego rwa Afrika mu mikino ya nyuma ariko se strategy ni iyi ese hari politike mboni hari igomba kumfasha kujya nzabashe kubona abo bakinnyi bazamfasha kujya ku ntumbero yanjye uyu mwanya rero ni umwanya mwiza muri PSG Academy ndimo mfite abana bakiri bato ngiye gutegura ikipe z'abana b'abakobwa uhereye ku myaka 15-17 kuzamuka ndumva ari occasion nziza yo kuba intumbero yanjye nazabasha kuyigeraho yes kuba kubyerekeranye n'abana b'abahungu rero ngira ngo abana b'abahungu bagira chance zo kugira amasantre menshi bakoreramo amakademi arakorwa ugasanga rimwe na rimwe nta n'umusaruro tuvugishije ukuri nta n'umusaruro ugaragara atanze ndashaka gukora difference muri Paris Saint-Germain Academy PSG Academy ntiza cyangwa se PSG nka company ya launchinze iri Academy ntizunguke kurusha uko twebwe abanyarwanda twunguka ndashaka gukora bari abana tukabatoza umupira ku buryo n'igihugu kizabona yuko staff yanjye na general manager team ya PSG Academy ari team hari icyo yamariye igihugu
Grace hari byagiye bibaho amakipe y'Iburayi menshi amaze gufata uyu mwanzuro uko ntago Paris Saint-Germain yatungwa n'abafaransa gusa ahubwo nyuma yo kwenda kuri agasanga Brazil have impano n'iki n'iki bagahitamo kugira ayo masantre nka FC Barcelona yakoze bafite niba nibuka neza muri Senegal bagerayo Academy Brazil yigeze kuba n'umunyarwanda niba nibuka neza no muri Canada nuhe mwe hari cyo umuntu harakunenda muri football bavuga ngo Manchester United ikina wenda igira umwe ari kuba winga n'urugero tukaba tuvuga ngo Paris Saint-Germain ya Barcelona ni tic tac nuhe mwe hari ku buryo umuntu yavuga ngo umwana uzava kwa directrice Grace bazaba bafite akomeye muri iki mu byukuri byanze kwerekeza ko Paris Saint-Germain hari kikeneye ku buryo ndi babwira ngo turashaka ko mwempurime bimukaduha ibi umwana uzava ihuye azaba ari umwana navuga ngo ukomeye muki yes icyo ni ikibazo cyiza cyane cyiza kuko njyewe buriya mu nshingano mfite hari inshingano ya mbere mfite muri Paris Saint-Germain ni ugufasha abatoza abana kugira ngo babashe gushyira mu bikorwa metodoloji ya PSG metodoloji sinzi ukuntu nabivuga mu Kinyarwanda ariko ni nk'uburyo bw'imikinire ya PSG rero nayibonyeho ikintu kidasanzwe urabona mu Rwanda ubundi baravuga ngo abana bakiri bato dosisa 10 ngo nukureka abana bagakina babanze babikundi ariko muri PSG barakubwira ngo umwana guhera ku myaka 6 ugomba kumutoza ibintu by'ubwenge bimufungura mu bwenge ikintu cyose umukorera no gufunguka ubwenge donc ikintu cy'ambere ni ugukina umupira w'ubwenge mu gihe usanga ahantu henshi tuvuge nk'abadage ikintu cy'ambere ni imbaraga ariko muri PSG ikintu cy'ambere bareba ni ikintu cyose ukora ukoresheje ubwenge ikindi cyakabiri urabona kwa kundi nge nagezeyo numva hari ikintu bambwiye numva na imyaka yose natoje babaye nk'abangaya ni ukuvuga ngo ikintu cy'ambere batubwira icyo ushaka ku mwana ari bukore mu mukino cyangwa se nahandi urakimutoza ku buryo kuri match ntago baba bashaka ko umutoza hari n'ikintu avuga bashaka bwa bwenge bwose bya bindi byose ushaka ko umukinnyi agaragaza mu mukino ubimutoreza mu kibuga icya kabiri nuko buriya kuri kote fizika abana batoya twari dusanzwe tuzi ngo ntawe bakoresha fizike bo barayibakoresha ariko iyo fizike yabo igakoreshwa ukoresheje umupira ntago byemewe ntakurira umusozi ni ugukoresha ibintu byose bigomba gukorwa n'umupira kandi ibintu byose bigakorwa suforme ya match ntabyo kuvuga ngo ama exercice menshi ibintu byose tugomba kubikora suforme ya match kuko ikintu cyose barakubwira ngo ugikore gihuye n'ibyo umukinnyi azakenera gukora mu kibuga wumve ngo na bya bintu byo kujya mu kibuga umutoza akirirwa avuza amafirimbi muri entraînement ntago byemewe barabitubuza ni ukuvuga ngo ugomba gukora ibintu bizahura n'ibyo umukinnyi azahura nabyo hari ukuntu abatoza bagira gutya akavuga wenda ngo ninzamura ngo shozibre y'umuhondo ngo harakorwa iki ibyo nabyo ntago bibaye muri PSG ni ukuvuga ngo arakubwira ati se iryo bara rizatumarira iki muri match ni ukuvuga ngo rero navuga ngo specialty y'abakinnyi bagiye kuva muri PSG Academy n'abakinnyi bazajya bakina umupira w'ubwenge bamaze gukoresha ubwenge mwamaze kubigisha ariko se bazakoraho ibizamini icyo mfashaka kuvuga ibizamini ngo bihuje n'ubuzima busanzwe abo bana bazabona imikino bate kuko Grace umwana w'imyaka 3 numuhe ibyo akabyiga ntahane bishye mu bikorwa wenda ashobora kuba yabishyira mu bikorwa cyane mugenzi we haba hari ubundi buryo bushoboka nda mubona buzajya butuma abo bana bakina hari gukina nda n'andi masantre bashobora nda tuvuge n'urugero bashobora kuba bakina na Academy ya Ape cyangwa se n'andi Academy ya Paris Saint-Germain cyangwa se n'izindi santre z'amakipe ubwo buryo nabwo burahari ku buryo umwana uvuga muti azagiye gahe ko yitanakurane anashyire akora isuzuma buriya ikintu nakuboneye ku bazungu iyo yakugira ikizera akavuga ngo Grace n'umuyobozi wa tekiniki ntashaka kugukoreramo ashaka kugira ngo ibyo yakubonyemo ubikoresha abone yuko atakwibeshyeho so icyo batubwiye rero ni ukuvuga ngo ni twebwe tugomba gupanga gahunda
ya Academy yacu ya PSG ku buryo igihe tubona ko hari ngombwa match bijira teganyijwe tugomba gukora gahunda tukavuga ngo dukeneye iki mudufasha iki turashaka gukora iki iyo ni gahunda yacu rero ni twebwe tuzatureba ngo ese avec objectif dufite intego dufite turashaka gukora iki kugira ngo tubashe kuzigeraho iyo rero ni gahunda yacu kandi birateganyijwe mu gihe tuzaba dutangiye kwitoza imikino ni ngombwa wa mugani kugira ngo umenye yuko nibyo wifuza kugeraho uri kugenda ubigeraho ikindi nuko batubwiye yuko ketse wenda iki cyorezo cya covid ni kibyica batubwiye yuko mu kwezi kwa gatanu buri gihe mu kwezi kwa gatanu bafata ama academy yose bagatoranyamo nka kategori nk'ebyiri abana bakabajyana mu Faransa bagahura bagakina hanyuma bikaba n'inzira nziza yo kugira ngo n'abantu batandukanye babashe kubona impano zivuye mu bihugu bitandukanye ubu muri Afrika ndibaza ko ama academy bafite abafaransa PSG ni twebwe no muri Senegal ngira ngo urubuga rw'abadirete technique ba PSG academy zose dufite urubuga duhuriraho nkabana navuga ngo no kazi yo ku gihugu cyacu na mahirwa akomeye kuri twebwe abantu bari mu gukora muri PSG kuko bagira app yitwa my coach so iyo app yabo rero ubu bamaze kuduhaho access kandi ibitabo byabo ni standard nukuvuga ngo ibyo bakoresha muri academy ya Senegal ibyo bakoresha muri academy y'abafara ziri muri America nibyo natwe tugenderaho na gahunda ni zimwe so nkavuga ngo na hantu heza ho kwigira kugira ngo tubashe kuzamura no kugera ku ntego twihaye reka tugushimire cyane nyina w'umuntu grace kuba witabiriye ubutumire bwacu no ku kiganiro cyiza tugiranye ya murakoze cyane nami tukwifuriza amahirwe masa muri uru rugendo n'urugukomeje kandi nge navuga ngo uri urugero rwiza rwa wa muntu wa mugani ugwa ariko ntarambarare ahubwo akarangwa no guhaguruka nibyo Rusi murakoze nange ndabashimiye cyane kandi iyi ni contribution mamuteye equipe y'igihugu mamuteye football feminine kuba byonyine bumva ko hari ikiganiro gikozwe ku mu rwego rwa football feminine nange ndabashimiye cyane ndetse nta nubwo nasoza aha ngaha ntashimiye imbaraga mbona zikomeye nyinshi cyane yaba Ferwafa yaba ministeri bari mu gushyira muri no kipe y'igihugu nabo barabizi yuko abakinnyi amazi giye badakina bari mu gushyiramo imbaraga zidasanzwe kugira ngo tuzabashe kwitwara neza kongere none twinjire mu gice cyacu cyanyuma cya RTV kickoff nkuko twari basezeranyije tugiye kubana n'umukinnyi w'umunyarwanda mpuzamahanga ukinira ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi akaba anaherutse gusinyira ikipe ya dance mu gihugu cy'Ubirigi ni Djihad Bizimana twongeye kuguha ikaze muri RTV kickoff aya makoze cyane Djihad ukurikiranye amateka ya Osaka ntekereza kweruka no kumva inkuru ya mugenzi wawe umuzamu n'undi mukinana mu ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi Olivier Kwizera iki ko ari ikintu gikomeje kugariza isi muri sporo mubona ari iki kintu cyakorwa kugira ngo aba sportifu mukomeze musigasirwe mubungabungwe kugira ngo mukomeze mutange umusaruro bo nekereza yuko akuzerekeye bo nka Olivier na Jean-Claude nabivugaho kuko ni ibintu nekereza kuba biri personal like abari ibintu umuntu kugiti cye wenda bitewe n'ibintu ashaka wenda bitewe n'ibintu wenda byamubayeho se bigatuma rimwe na rimwe wenda umuntu afata ibyemezo nk'ibyo ngibyo abantu batatekerezaga ariko ntekereza yuko mbo ikintu abantu baba bagomba gufasha wenda nk'abakinnyi nkatwe wenda kugira ngo inzo bintu nk'ibyo ngibyo bitagaragara cyane no kutuba hafi no kudushyigikira umuntu ashobora kugira ibihe bibi umuntu ashobora kugira ibihe byiza ariko umuntu akagereza kubona balance nyine muri ibyo bihe byose
Djihad mu minsi yashize Djihad wari utuje Djihad utabonaga cyane twabonye Djihad sinavuga ngo ni kemezo yafashe asinyi ikipe ya Denze yo mu kiciro cyake mu gihe cy'Ubirigi Djihad ni kemezo kimeze gute ni kemezo yafashe gute kucyo yisemo sinavuga ngo wahisemo gese gusubira inyuma kugira ngo usimbuke neza bo navuga yuko mbere yuko nsinya muri Danze nayifite andi ma option wenda natahita mvuga aho ngubu bitewe n'uko byamaze gusa kurangira nasinafata icyemezo nasinyira Danze ariko nk'uko bivuze mbo ekipe nari ndimo Beveren n'ubundi twari twamanutse iyo nkomezanya nayo n'ubundi nagomba kwisanga n'ubundi mu cyiciro cya kabiri kandi nari maze igihe nakina kuvuga ngo value yanjye yari yabaye nk'aho imanuka ku soko bitari kunyorohera guhita mvuga ngo ndabona ekipe wenda hano mu Bubiligi mu cyiciro cya mbere ntabwo byari koroha bitewe n'uko niyo nari ndimo mu cyiciro cya mbere yari yamanutse kandi ntakina sometimes tuba tugomba kuba realistic kuko hari ibintu nyine biba bigaragara ko wenda bigoye ariko navuga yuko mu bimwe mu bintu byanyeteresheje kugira ngo sinyire ekipe ya Danze no kuvuga ngo ibintu banyofraga byari biriye interese kuko navuga yuko byari biri hejuru cyane wenda n'ibyo nabonaga no muri Beveren bituma wenda n'izo opsiyo zindi nari mfite ku ruhande nsa nk'aho ntazifata nafata icyemezo cyo gusinyamo muri Danze. Mwamaze gutangira pre-season navuga ko turebye nko ku mafoto ni munavuga ko ni Djihad umuntu abona yuko koko yishimye ubuzima abayemo ni igihugu cy'Ubirigi navuga ko nibura kugeza ubu ngubu utari mushya muri cyo Denze ni iki kuko umuntu avuze umuntu ashaka kubaza reka mwe ngo umuntu uri rubavu mu rugashaka kubaza ngo Denze ni iki wayisobanura umuntu iki kugeza ubu ngubu mu gihe kimazemo bo ekipe za hano i Burayi cyane cyane wenda sinzi uko maze kubibona kuri experience yanjye ama ekipa agenda afata amazina y'uduce aturukamo no kuvuga ngo hari umujyi witwa Denze hano mu Bubiligi no kuvuga ngo na Beveren nayo hari umujyi witwa Beveren no kuvuga ngo Denze uburyo nayisobanura ni mereye ku izina ni umujyi wa twa Denze nuvuga ngo ni ikipe iyo village nyine twa Denze ku bindi ni ekipe umwaka ushize n'ubundi yari iri mu cyiciro cya kabiri indi myaka yari yayibanjirije mbere yaho yari iri mu cyiciro cya gatatu itwara igikombe cy'icyiciro cya gatatu irazamuka nuvuga ngo ni ikipe imaze imyaka ibiri muri ekipe maze imyaka ibiri muri deuxième division ariko ifite ambisiyo zo kuzamuka ikajya mu cyiciro cya mbere ari nayo mpamvu bagiye benfestisa bakazana nyine abo bakinnyi bari basanzwe bari mu cyiciro cya mbere kuko hari n'abandi bakinnyi baje bari basanzwe bari mu cyiciro cya mbere hano mu Bubiligi ni ukuvuga ngo ni investisema bakoze bitewe n'uko bafite gahunda yo guhita bazamukana nanone mu cyiciro cya mbere. Tujya kwifuza kuganiriza twashakaga kumenya ubuzima bw'uyu munsi bwa Djihad Bizimana muri Danze umuntu yavuga ko ubuzima ubu ngubu bumeze mbute mu ikipe yawe nshya nibyo mwatangiye pre-season mu kanya twarebaga ubwo bakwakiraga umaze kuyisinyira mu by'ukuri umuntu arebye wakiriwe neza wamaze kwibona wamaze kwisanga ku buryo musohoka muri pre-season mukinjira muri shampiyona byamwe tuvuga ngo hari igihe umuntu agorwa na ekipe nshya bikamunanira guhita yisanga akibona ku buryo abona nk'umwanya uhoraho muri ekipe bo no kuvuga ngo maze sezo eshatu hano mu Bubiligi no kuvuga ngo ni imyaka irengaho itatu gatoya hano mu Bubiligi no kuvuga ngo maze kumenya uburyo bwo kubana n'abakinnyi kuko rimwe na rimwe ibintu bitugora burya ni ukumenyerana n'abakinnyi uburyo ubana n'abazungu uburyo ubana n'abandi birabura ibindi bihugu bitewe n'imico baba bafite amaculture agiye atandukanye
ariko namenya yuko ubu ngubu navuga yuko ubu ngubu sorry amaze kumenya kubana nabo kwiadapta bitansaba na none kumfata ikindi gihe nk'umuntu mushya ni ukuvuga ngo ku byerekeye adaptation nago byaba impamvu wenda yo kuvuga ngo nago ndi bukine mbaye uwo gukina cyangwa se sinyine kuko biri muri part y'umupira nubwo atari zo objectifs zanjye byaba ari ibindi ariko bitari kuvuga ko naramenyera muri ekipe. Djihad, umuntu arebye kuri gahunda za shampiyona yangwa mu cyiciro cya kabiri ndabona ku itariki ya 13 nibwo mugomba gutangira. Nibyo ariko yabazaga Djihad ku itariki ya 13 asigaye navuga ngo nta n'ibyumweru bibihari. Djihad ariteguye, Djihad ameze neza ku buryo mu by'ukuri na Djihad rwo nakeneye ku itariki ya mbere kuri Mali. Ni amavuba cyane na Mali. Djihad ameze neza ku buryo ko tunareba na fixtures zanyu za shampiyona. Ya meze neza tumaze gukina ama friendly games agera muri 5 n'ubu mukanya muri Premier League indi friendly game nubwo navuga yuko isa nkaho irakinwa na ekipe nakwita ko ari ekipe wenda ya kabiri kuko dufite indi match n'ikipe yo mu cyiciro cya mbere kwa kabiri navuga yuko wenda ariyo yo kwipimaho neza ekipe ishobora kuzatangira championat. Navuga yuko rero Djihad ameze neza last game iheruka gukina nanyatsinzemo n'igitego match twakinye gishuti twari duherutse so ni ukuvuga ngo meze neza ndashima Imana ndimo ndagaruka kuri shape numva yuko bizagera icyo gihe wenda nk'uko bivuze mu kwa cyenda ibintu bimeze neza tugakomeza tugafashanya n'igihugu cyacu. Nibyo ni ekipe nshya hari ubuzima bushya bwo muri ekipe mu kibuga ariko reka tujye noneho hanze y'ikibuga ubundi mugenzi wanjye adufashe constante adufashe aduhe iyi foto kugira ngo tukubaze duheruka kubona amakuru yabaye ibanga cyane kuri Djihad. Djihad yararushinze ubuzima hanze y'ikibuga bumeze bute? Ubuzima hanze y'ikibuga buraryoshye bumeze neza. Ja umukinnyi nkawe umukinnyi w'umunyarwanda mpuzamahanga uhisemo gushinga urugo ntekereza ko n'umubyeyi muri kumwe hakurya aho ngaho ibi biba bisobanuye iki kuko ndebye ku myaka yawe ni benshi bashobora gufata umwanzuro wo kugira ngo bubake urugo. Bo ni ukuvuga ngo nk'uko nagiye wenda mbisobanura mbere madamu ni ukuvuga ngo tumaranye imyaka irenga itatu tuziranye ni ukuvuga ngo nagize time nziza yo kumwiga nawe akanyiga bigera aho ngaho dufata n'icyo cyemezo navuga yuko ari icyemezo nafashe cyangwa se twafashe twembi tubishaka kandi tukaba tumeze neza twishimye kandi numva yuko ari n'ibintu byiza wenda no ku bandi bakinnyi ukabikora wabonye the right person ukabikora hakiri kare ubundi ugafokasinga kuri kariyeri yawe uri focused numva ari ibintu byiza cyane. Kuki Djihad ibintu byo akunda kubikora mu ibanga rikomeye? Bo navuga yuko ibyo bintu ari ibintu biterwa n'umuntu wenda uburyo abateye wenda navuga yuko wenda ari koneye wenda kuba nkunda wenda privacy cyane navuga wenda ko ari yo mpamvu wenda nkunda ibintu bisa nkaho wenda biri prive nuko wenda bishobora kuba ariko nteye niko nabivuga. Ni iki kintu rero cyahindutse kuri Djihad w'umugabo? Bo navuga yuko ikintu cyahindutse mentally ugomba guhinduka kuko ni ukuvuga ngo niba wari wenyine mukaba mubaye babiri ni ukuvuga ngo wenda mu gihe runaka mushobora kuba batatu mushobora kuba bane ni ukuvuga ngo icyo gihe rero uburyo watekerezaga navuga yuko burahinduka uko byagenda kose abantu benshi wenda barabizi namwe murabizi muri ababyeyi ni ukuvuga ngo uko wari umeze muri cya gihe cy'ubukumi sinzi ko ubungubu ariko umeze ni ukuvuga ngo ubungubu navuga yuko ikintu gihinduka cyane ari mu mitekerereze
uburyo umuntu atekereza nekeza yuko ari cyo kimu cyahindutse kandi ibyo affecta no mu kazi uburyo wenda wabagumeze mu kazi nabyo bigahinduka kandi bikagufasha kuba ushobora no kwitwara neza agiye hari video twatangiye tureba benshi bagiye ni nayo navuga ngo yagiye hanze kuko twageze ku mbuga nkoranyambaga ya biza ndetse niza madamu nta byinshi biriho rigoga mukanya waza mbwira ngo ashaka kuzagwerekeza guca mu irembo byarabaye cyangwa biteganya kugira ngo atangire ategure umushanana aho ya irembo ryarabaye n'ese ubu bukobwa baraje gutwara cye mu irembo so ubwo rigoga mu gihe kiri imbere nyagasani nadushoboza ibihe bya corona bikagabanuka no kuvuga ngo twakoze indoa nkuko abantu babyita nk'abasilamu tugomba kuba twemerewe n'Imana ko twabana naho uko twe tubyita mu Rwanda gusaba no gukwa no na reception nkuko twe tubimenyereye mu Rwanda bizabera mu Rwanda no kuvuga ngo hari haracyari ibindi birori rwose nta kibazo ni mu kibazo nzabatumira nabwo nabura kubatumira invitation mbaye nyakiriye Oya invitation muamuzi ifite rwose tayari nuko Icyo nakugiramo inama muri invitation ubwo nubwo hazabonye ndahari nk'inyamari n'iki uzashake na gato kuko ntago rigukajyana batari gato Okay nta kibazo nabwo nabyumvise Jareka tugushimire cyane ku kiganiro cyiza uduhaye twifuriza amahirwe masaha mu rugendo rushya watangiye yaba ari mu ikipe nshya ndetse n'umuryango ugiye gufasha Imana kwagura umuryango twifurize amahirwe masa murakoze cyane rigoga na kayishema murakoze cyane kunyakira namwe mukomeze mugire ibihe byiza ndetse n'imiryango yanyu Murakoze cyane Djihad Bizimana umukinnyi w'ikipe ya Danze yo mu gihugu cy'Ububiligi mu cyiciro cya kabiri atuganirije byinshi pe ubona ko ariko aho twasoreje uri umukinnyi mu kibuga agatareba neza onako arebye neza areba neza arebye imbere areba arebe inyuma areba mu mpande ahita afata icyemezo cyiza akuryo ubuntanze ariko samedi kuryo utakigira ibanga muri kene ntabwo umuntu yakomeza ibintu hari abantu mu rugo bakeneye kuruhuka no guseka